Hello light givers, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Uyu munsi ngiye kubabwira uko wakivura inkovu ufite, haba mu maso cyangwa se n'ahandi, inkovu watewe n'ibintu bitandukanye, ukoresheje igitunguru. Ya inkovu ushobora kuba ufite zishobora kuba zaratewe n'ibintu bitandukanye, harimo nko kwisiga amavuta atukuza za mukorogo, cyangwa se bikaba byaratewe n'ibiheri, cyangwa se n'indi mpamvu itari muri izo ngizo. Rero muri iyi videwo ngiye kukwereka uko uzakoresha igitunguru kivanzemo n'ubuki, ubundi ukivura izo nkovu zigashira mu gihe gitoya. So rero mu gukora uyu muti tuzakenera ubuki ndetse n'igitunguru. Ubuki ikintu buzadufasha kongera gusana uruhu kugira ngo rumere neza. Ubundi ubuki buba bufite ikinyabutabire cyitwa hydrogen peroxide, ariyo izafasha gusibanganya inkovu, ukongera ukagira uruhu rusa neza rutariho za nkovu z'umukara wari ufite mu maso cyangwa se n'ahandi ku ruhu rwawe. Igitunguru rero cyo uko kizadufasha ni uko kiba gikungahaye kuri vitamine B na vitamine C, kuri calcium, sodium ndetse na sulfur. Vitamine C dusanga hano mu gitunguru, ikintu izadufasha, izarinda uruhu rwawe kuba rwakangirika bitewe n'imirasire y'izuba, kubera ko ubwayo vitamine C ni antioxidant. Ikindi, izagabanya cyangwa se izabuza mélanine kuba yakorwa, noneho hahantu hasaga n'umukara ku nkovu hongere hagire isura isanzwe y'uruhu, kubera ko mélanine niyo ituma umuntu agira isura y'igikara cyangwa se aba igikara. Rero igihe izaba yagabanutse, hahandi wari igikara, hahandi hasaga n'umukara, hazagenda hagira agasura k'inzobe. Vitamine B izafasha uruhu rwawe kuba rwagira cells cyangwa se uturemangingo dufite ubuzima, itume utagira twa tubara tw'umukara tuba twagiye duterwa na cells zapfuye zigapfira inyuma ku ruhu, ukagira utubara tw'umukara. So urumva ko vitamine B izagufasha cyane. Ikindi, calcium nayo dusanga mu gitunguru izatuma uruhu rwawe rukura neza. Calcium ubundi iba ibitse mu gace k'inyuma k'uruhu kitwa epidermis. Ahangaha iringaniza sebum irekurwa kugira ngo uruhu rwawe rukomeze kuba ruhehereye, rutumagaye. Sebum ni nk'amavuta arekurwa n'uruhu arinda uruhu rw'umuntu kumagara, rugahora ruhehereye. Rero urumva ko igitunguru cyifitemo ibintu byagufasha cyane kugira ngo uruhu rwawe rukomeze kumera neza. Reka nkwereke rero uko uzabigenza kugira ngo ukore uyu muti, uruhu rwawe rwongere rumere neza. Icyo uzaba ukeneye hano ni igitunguru kimwe ndetse n'akayiko kamwe cyangwa se ikiyiko cy'ubuki, hamwe n'ikintu kizagufasha gusya cya gitunguru cyacu. Hano njye ndakoresha râpe, ariko nawe uramutse ufite ikindi kintu, yaba blender se cyangwa ikindi cyagufasha gusya igitunguru, wagikoresha. Icyangombwa ni uko uza kubona wa mutobe w'igitunguru uza kuvanga n'ubuki. Hano ikirakurikiraho ni ukukirapa cyangwa se kugisya kugira ngo tuze kubona ya mazi dushaka. Noneho hano birangiye, turayungurura kugira ngo tubone amazi atavanzemo utu tuntuzi two ku gitunguru, tubone amazi yonyine. Noneho nyuma yo kubona ya mazi, nibwo turafata cya kiyiko cy'ubuki tukakivanga muri ya mazi y'igitunguru tumaze kubona. Aha ho urashaka agatambaro keza, byaba byiza ufite ipamba, noneho ugafata ugakoza muri ya mvange yacu twakoze y'ubuki n'umutobe w'igitunguru, noneho ugasiga ahantu ufite inkovu. Hano njye nashyize ku kiganza, ariko ni urugero, wowe uzasiga aho ufite inkovu cyangwa se aho ufite ikibazo nyine cy'inkovu ushaka ko gikira. Uyu muti uwukoresha ukiri fresh, ntabwo ari byiza kuwukora ngo uzawukoreshe undi munsi, ahubwo uwukore uri buhite uwukoresha ako kanya, nibyo byiza, biwurinda kuba wakangirizwa n'udukoko. So uzawukora gatatu mu cyumweru, ubundi uwukore mu gihe kingana n'ibyumweru 3 cyangwa se ibyumweru 4. Icyo gihe uzaba umaze kubona résultat, urimo urabona uruhu rwawe rurimo kugenda rusa neza. Murabona rero ko byoroshye cyane. Ndagushimira kuba wabanye nanjye, nkwibutsa gukora subscribe niba utarayikora, ukore like and share, n'inshuti zawe zibashe kubona iyi video. Muri bashuti bawe hashobora kuba harimo ufite iki kibazo, numusharinga aka video uraba umufashije kandi nanjye umfashije, ubundi Imana iguhe umugisha. Ndagushimira cyane wowe twabanye, reka tuzabonane muri video y'ubutaha. Ndabakunda cyane, naho utaha.